abana bundi babaga bari mu mashuri none ibyo kurya byaragabanyutse umuntu yafashwaga nyine n'abana yuko bagiye ku mashuri bakabagaburira none abana bose bari mu rugo ubwo nyine umubyeyi nawe ashobora kuvuga ati mwana wanjye agiye n'ubwana mubona ari no kubikora ntiyanamubuza kuko nawe yamuzanira icyo gihumbi kishora tubwira kuri iki ngo hari ababyeyi bafata umwanzuro wo kubafata abana babo bakabohereza mu ngeso mbi kubw'imibereho bimeze bite ikibazo gihari icyo kintu ni ukuri niko kiri urugero nanjye nanihereyeho nubwo nkuze abana baricaye ubundi bari mu mashuri umwe ari mu wa mbere segonderi undi ari mu gatandatu ubundi yararangije abura amashuri kubera ubushobozi buke ubwo ba bana bahuriye aho ngaho rero yantera hejuru nareba nanjye kurya ari imana mfasha nkamubwira nti ni akazi kawe bigatuma ari wa mwana agenda agakora ubusambanyi akarere ka Rwamagana ni kamwe mu turere ubona tugenda dutera imbere umunsi ku wundi yaba mu myubakire ndetse n'imibereho myiza mu baturage igiteye inkeke ni uko bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Muhazi bamwe muri bo barimo kurira yo kwareka bitewe n'ikibazo cy'imibereho bamwe badutembereje mu nzu zabo aho kuryama ari ugukumbagara naho ngo kurya ni ugusenga ruremo Gahutu Sarafina uyu ni uwe mudugudu Kamwirire umurenge Muhazi akagari Nyarusange Mwaye umuti ngiye kubwanje n'Imana ibimfashamo ubundi narakodeshaga imirima nkahinga ariko ubu nabaye ikimuga sinkibasha ubumuga bwaje buto nabibonye mbyimba gusa ndarwara warivuje ubundi ko ndimo ndivuza urwaye iki imivuduko dibayete ubwo n'iyindi ndwara isi yose izi korona ni mugenzi wayo ku ruhande rwawe n'uburwayi ufite mworoye iki ibijyanye no kwiteza imbere mu mibereho nari noroye inkoko n'inkwavu ngaka kazu birangije ndwaye mvuze icyo nishyura kwa muganga ndabiteza urabiteza wumva wafashwe iki ngiye kubwanjye kubw'ubumuga bwanjye mbonye impunga leta imfashije nakoresha uko nshoboye nanjye nkazagira icyo mbega nk'ubucuruzi nanjye ngize icyo nunguka nanjye nafasha abandi n'abandenzeho muri icyo gihe ubu burwayi bwawe bw'isi yose izi ubumaranye igihe kingana iki bwo leta yagufashije iki ntacyo ndafata imyaka ni 20 ubuyobozi burabizi birabizi ariko nta kintu namba njya mbona hari igihe nyinywa imiti urabona iba yabaye uruhuririkane mu mubiri ikandusha imbaraga ugasanga buri munsi ndi hasi kubera rwa ruhuririkane rw'imiti urabona kurya mana fasha mukanya hari ahantu uvuze uti nta rukwavu nta mbeba tubwire nari mbifite hanyuma ndwaye kubw'ubushobozi buke abana n'uyu niwe bucura undi yagiye isinzi aho yagiye muri bagenzi be hanyuma ndabigurisha subu iyi imvura iguye muteka mute muryama muteza inzozo ntiziva aha murubatse murakodesha bimeze bite ngenda kodesha nkaho wakodesha angahe 2700 leta mwumva yabafasha iki njya numva bavuga ngo hari ahantu ngo yageneye abantu batishoboye njya aho hantu njye leta imfashije ikanjyana aho hantu njye nabyishimira cyane urakoze cyane gifite abana umuryango w'abantu bangahe bane ariko umwe yarashatse uri mu cyiciro cya kangahe ubu ndi mu cya mbere mbese mu cyiciro cya mbere ubu se ufite ubwisungane mu kwivuza ubwisungane gute mitiweli ntayo mfite njyana indangamuntu bakakuvura urakoze cyane nabwo byagiyemo kwa kane niho nagiyeyo mbona ndi mu cya mbere
Sawura koze cyane. Hari amafaranga cyangwa se hari imirimo ya VUP, VUP prize. Mba numva babivuga, nkumva bavuga ngo hari amafaranga yazi yabakene. Nge nkajya nasaba ntese nabonye n'uwumpa ibihumbi 50 nkabasha kwizunguriza gataro. Ariko ibyo byose tukabura uwo twabaza n'uwo twabwira. Sawura koze cyane. Muri kumwe n'itangazamakuru ubusanzwe n'antangazamakuru rihaba ngo ribafashe iki bwo kuburi kumwe n'itangazamakuru cyifuzo cyanyu ubutumwa mwaduha kubuyobozi njye nk'ubutumwa natanga njye numva ngo batanze inka haraho batanga ihene haraho batanga inkoko muri ibyo byose bageze kimwe bampa nanjye nkajya mvuga ngo leta yaramfashije nkamenya ko na leta inzi niyo bampa inkoko nashima imana koze cyane nitwa mukarusanga kwa stase nkaba ndi mu mama ufite abana 5 ndera kandi nafite aho nderera nta nzu ngira nta kibanza ubwo rero leta niba igitanga ubufasha nayo yareba icyo yadufasha muri ibyo kuko kwitunga byo nabonye aho nicara aho ntongira abana nabatunga nk'ubundi nk'uko bisanzwe. Ibibazo ufite by'imibereho ni ibihe? Nta gikoni ufite, nta kitubwira ibijyanye n'ibibazo by'imibereho yawe? Nta gikoni ngira, nta n'inzu ngira, nta naho nayishyira ngira. Imibereho y'abana kubatunga biba bigoye, kubarihirira amashuri biba bigoye. Urumva kuriha amashuri y'abana 5 n'imibereho yawe nabo kubatunga kubambika ku na imibereho ya na urumva atari myiza mu by'ukuri ubwo rero ndumva njye cyo na wenda bashoboye bamfasha ari ukumpa inzu bakampa naho nayishyira kubatunga byo wenda nagerageze ko bisanzwe gahunda yagira inka se hani hagaze iti urayizi ndayizi ariko kubera ko ngo twebwe abantu bakodesha ntago dufite uburenganzira bwo guhabwa gira inka waje gukodesha hano uvuye mvuye nubundi ntuye mbondo umuturage wo mu karere ka Rwamagana niho mvuka ni naho nashatse ni naho nakonkodesha umugabo wawe se ari hese aho uvuka nta sambu ufite aho mvuka nta sambiriye twavutse nabwo turi abana benshi ariko ako mfite n'ubundi kariyo ntacyo kamarira nti sinagahinga ngo kantongira abana ubwo nubundi ni ugushakisha bizanzwe umugabo wawe ari hese aratuye ari tuye hano hepfo aratandukanye twaratandukanye iyo utandukanye n'umugabo mwashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko hari hari kugabana imitungo kubaho ntabwo twashakanye byemewe n'amategeko bivuze ngo ushaririwe n'ikibazo cy'imibereho cyane rwose kirakomeye mu by'ukuri iyi nzu uyikodesha ngahe ikodesha 600,000 ikode riva hehe ndariga nyine ubwo nimba ari ugukora ikiraka cyo guhinga ndagikora niba ari cyo gukora isuku mu rugo rw'umuntu ndagikora niba ari cyo bubyeze guhinga ndagikora nuko nshake kode ubwo umuhinzi ku munsi abaranga ni 1,000 icyifuzo cyanyu ku buyobozi ni ikihe icyifuzo cyacu nuko badufasha bakaduha aho twicara nicyo kibangamye cyane kuko ushobora kuba wabonye igitoki cyangwa ubugari ugaburira abana ariko kubera ko nyiri inzu ari gushaka amafaranga y'ikodi ukaba utajya guhahira abana utarishyura nyiri inzu icyo nicyo kibazo njye mbona cyane kingoye cyo kubona inzu aho nicara nkabarerera hari abandi bashakirwa amacumbi bagatuzwa neza mu midugudu inaha iyo gahunda ntayihaba ubu ntihagenderwa kuki nimbi hari cyangwa nta bari bagiye bagutuza nta bihamya gute nimbi hari ko njye witarangiraho kandi nanjye ntatuye nta irangiraho nta niyo barambwira wenda ngo mvuge ngo barayiteganye ubuyobozi bw'inzego z'ibanze buzi ikijyanye n'iyi mibereho yanyu barayize ntose ntiduturanye ntibadukora ibikorwa bya leta uko bisanzwe nk'ibihe bikorwa bya leta mukora ku buryo bw'ubuyobozi buzi umuganda tujyamo inama ziba tuzijyamo abajyanama bakadusura baza kureba abana imibereho kuko ubuyobozi butabizi ni hehe
Ubu se iyi mvura iguye ko tubona igikoni cyawe ari ihema naryo ryasha byabaye nyine iyi mvura yaguye turabwirirwa cyangwa tukanaburara kandi mwagize umugisha wo kugobora cyane wabitekera he inzu si yacu ngo wateramo amashyiga nyiri kode nawe yagwabumubangamiye ubwo rero nuko nyine niko tubaho ubuyobozi burabizi birabizi ariko nta kintu namba njya mbona hari igihe nywa imiti urabona iba yabaye uruhuririkane mu mubiri ikandusha imbaraga ugasanga buri munsi ndi hasi kubera rwa ruhuririkane rw'imiti urabona kurya mana fasha kuri iki kibazo cy'imibereho ikakariye bamwe mu baturage ngo binatuma bamwe mu bafite abana b'abakobwa bishora mu ngeso z'ubusambanyi ngo kugira ngo babashe kugoboka imiryango yabo mu mibereho abana mundi babaga bari mu mashuri none ubu byo kurya byaragabanyutse umuntu yafashwaga nyine n'abana yuko bagiye ku mashuri bakabagaburira none abana bose bari mu rugo ubwo nyine umubyeyi nawe ashaka kuvuga ati mwana wanjye agenda n'ubwana mubona ari no kubikora ntiyanamubuza kuko nawe yamuzanira icyo gihumbi kishura tubwira ngo kuri iki ngo hari ababyeyi bafata umwanzuro wo kubafata abana babo bakabohereza mu ngeso mbi kubw'imibereho bimeze bite ikibazo gihari icyo kintu ni ukuri niko kiri urugero nanjye nanihereyeho nubwo nkuze abana baricaye ubundi bari mu mashuri umwe ari mu wa mbere segonderi undi ari mu gatandatu ubundi yararangije abura amashuri kubera ubushobozi buke ubwo yaba abana bahuriye aho ngaho rero yantera hejuru nareba nanjye kurya ari mana mfasha nkamubwira nti ni akazi kawe bigatuma ari wa mwana agenda agakora ubusambanyi kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Rwamagana bwana Mbonye Umuvunyira Jabu ku murongo wa telefone aho yagaye imyitwarire ya bamwe mu babyeyi bashobora gushora abana babo mu buraya ndetse ngo uyu muco bagomba kuwamaganira kuri ni icyemezo cy'umuntu ku giti cye kuvuga ngo ngiye gufata abana banjye mbashyire mu buraya ngo mbone ibidutunga n'uwabitekereza ko yakora gutyo ubwo byaba ari umuntu wataye umuco wataye ubuzima udakwiye no kuba akiri mu bantu bisanzwe ahubwo akwiye kwigishwa cyangwa kujyanwa akagororerwa mu ngororamuco kuko ibyo nibaza ko ari icyaha gikomeye porogaramu zihari zo gufasha abaturage zirahari ni nyinshi abo muri kategori ya mbere hari n'ibyo bagenerwa birimo no kwishyurirwa mituweli birimo no guhabwa akazi muri ziyupi birimo no kwitabwaho birimo no kuvurwa nibaza yuko iyo umuntu afite ikibazo yegera inzego z'ubuyobozi kurusha ko avuga ngo afata abana akabashyira mu buraya ahubwo yaba yarataye umuco ubwo yagira ahantu ashyirwa akigishwa ndetse ibyo ngibyo ntabwo ari umuco w'abanyarwanda ari n'umuco wa kimuntu ntabwo bikwiye naho ku kibazo cy'imibereho ndetse no kuba batuzwa dore ko aba nta macumbi bafite yemwe nta n'ubwiherero ukurikije ibivugwa n'ubuyobozi bw'aka karere nta cyizere cy'uko bashobora kuzatuzwa kuko ngo abaturage batari bafite uko babayeho bose bamaze gutuzwa niyo w'akarere ka Rwamagana arakomeza twari tugifite ibarura ariko nk'umwaka ushize abo twari dufite 467 kandi bose twarabubakiye uko ari 667 mu karere twaranabatuje abo rero kereka wenda ari abandi bantu bashyashya baje vuba nabo bakegera inzego z'ubuyobozi bw'ibanze bubegereye bagafashwa nk'uko n'abandi bafashijwe usibye kuba kino kibazo kinavugwa n'abaturage batuye muri uyu murenge wa Muhazi n'abakobwa babo nubwo birinze kuduha amajwi n'amashusho yabo nabo barabishimangira ngo kubera yuko aho kugira ngo bicwe n'inzara nta kindi bakora bahisemo kuyoboka iyo buraya BTN TV mu murenge wa Muhazi ho mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda ndi Ndahiro Valence Papi.